Muri make, abakristo ntibagengwa n'amategeko ya Mose. Ubwo rero, buri mukristo agomba gufata umwanzuro ku giti cye, mu buryo ubwo ari bwo bwose, ku birebana no gukoresha amaraso ye ku giti cye, mu gihe avurwa cyangwa mu gihe abagwa. Umukristo agomba kwifatira umwanzuro ku birebana n'ukuntu amaraso ye bwite azafatwa, mu gihe cyo kubagwa, cyo gufata ibizami kwa muganga, cyangwa mu gihe azaba arimo avurwa. Icyakora muri iki gihe hari ubundi buryo bwinshi kandi butandukanye bukoreshwa mu buvuzi. Ubwo rero, nyuma yo gusenga cyane no gutekereza ku mirongo yo mu byanditswe, inteko nyobozi yafashe umwanzuro wo kugaragaza ibyanonosowe ku bihereranye no gukoresha amaraso y'umuntu ku giti cye. Imana yakuyeho amategeko yadushinjaga, yari akubiyemo ibintu byinshi. Yakuyeho ayo mategeko binyuze ku rupfu rwa Yesu rwo ku giti cy'umubabaro. Ubwo rero, abakristo ntibakigengwa n'itegeko ribasaba kuvusha amaraso no kuyatwikiriza umukungugu. Nanone kandi, Bibiliya nta kivuga ku birebana no gukoresha amaraso y'umuntu ku giti cye mu gihe avurwa cyangwa mu gihe abagwa. Ku bijyanye no gukoresha amaraso y'umuntu ku giti cye, uburyo abahamya ba Yehova babibona bwagaragajwe mu munara w'umurinzi wo ku ya 15 z'ukwa 10 mu mwaka w'2000. Uwo munara wagize uti: umukristo agomba kwifatira umwanzuro ku birebana n'ukuntu amaraso ye bwite azafatwa, mu gihe cyo kubagwa, cyo gufata ibizami kwa muganga, cyangwa mu gihe azaba arimo avurwa. Kubera iyo mpamvu, abakristo benshi bafata imyanzuro yoroheje, urugero nko gufatisha ibizami by'amaraso, cyangwa bagafata imyanzuro ikomeye ku birebana no gukoresha amaraso y'umuntu ku giti cye, urugero nko gukoresha imashini ikora nk'umutima, imashini iyungurura kandi igasukura amaraso mu gihe umuntu abagwa, cyangwa imashini isukura amaraso mu mpyiko. Icyakora muri iki gihe hari ubundi buryo bwinshi kandi butandukanye bukoreshwa mu buvuzi. Ubwo rero, nyuma yo gusenga cyane no gutekereza ku mirongo yo mu byanditswe, inteko nyobozi yafashe umwanzuro wo kugaragaza ibyanonosowe ku bihereranye no gukoresha amaraso y'umuntu ku giti cye mu gihe avurwa cyangwa abagwa. Ibyanonosowe ni ibi bikurikira. Buri mukristo wese azajya yihitiramo uko amaraso ye ku giti cye azajya akoreshwa mu gihe avurwa cyangwa mu gihe abagwa. Ibyo bikubiyemo kuba amaraso ye yakurwa mu mubiri, akabikwa, hanyuma akazongera gusubizwamo. Ibi se ni iki bisobanura? Abakristo bamwe bashobora kwemera ko amaraso yabo abikwa, hanyuma bakazayabasubizamo. Ariko hari n'abashobora kutabyemera. Ubwo rero, buri mukristo agomba gufata umwanzuro ku giti cye, mu buryo ubwo ari bwo bwose, ku birebana no gukoresha amaraso ye ku giti cye, mu gihe avurwa cyangwa mu gihe abagwa. Muri make, abakristo ntibagengwa n'amategeko ya Mose. Icyakora, kumvira itegeko ryahawe abakristo ryo kwirinda amaraso. Ikindi kandi, Bibiliya nta kivuga ku bijyanye no gukoresha amaraso y'umuntu ku giti cye mu gihe umuntu avurwa cyangwa mu gihe abagwa. Ubwo rero, nk'uko buri mukristo yifatira imyanzuro ku bijyanye no kwivuza, ni nako agomba kwifatira imyanzuro ku bijyanye no gukoresha amaraso ye ku giti cye mu gihe avurwa cyangwa se mu gihe abagwa.